Mu gihe cy'imyaka myinshi miliyari z'amadolari z'imfashanyo zanyuze mu biganza bya Afurika ariko ntacyo zafashije. Guhera mu gihe cy'ubukoloni kugeza mu mishinga yitwa y'ubutabazi muri iki gihe, Afurika yakiriye imfashanyo zirenga miliyari igihumbi z'amadolari. Ariko ubukene buracyahari, inzego n'ibigo bitandukanye byagiye byubakwa bifite intege nke kandi ayo mafaranga aracyanyirizwa. Muri izo mfashanyo harimo n'imfashanyo z'ibiribwa. Tekereza ku mudugudu w'abahinzi bahinga ibigori, umuceri cyangwa amasaka kugira ngo bigurishe ku masoko ya hafi aho. Iyo ubwato bwinshi buvuye mu mahanga buzanye ibiribwa by'ubuntu, ibiciro by'ibiribwa ku isoko bishobora kugabanuka cyane kubera ko ibicuruzwa byabaye byinshi. Abahinzi bamaze amezi menshi bahinga bashobora kubona ko batagishoboye kugurisha umusaruro wabo. Iyo babuze amafaranga bashobora kureka guhinga mu bihe bikurikiraho. Mu gihe kirekire ubuhinzi bw'aho hantu bugenda bugabanuka, maze abaturage bakarushaho kwishingikiriza ku biribwa bituruka mu mahanga. Ibi bituma habaho ikibazo gihora kisubiramo. Tugiye kureba ibitekerezo bihambaye by'umuhanga mu bukungu Dambisa Moyo bikubiye mu gitabo yanditse akakita inkunga ipfuye cyangwa se dead aid. Nta kabuza ejo hazaza h'ubwigenge bwa Afurika hatangirira hano. Kimwe mu bitekerezo by'ingenzi tugiye kubona mu biri mu gitabo Dead Aid cya Dambisa Moyo n'amateka y'imfashanyo z'amahanga zoherezwa muri Afurika n'uburyo imiterere ya politiki n'ubukungu bishingiye kuri izo mfashanyo byagize uruhare rukomeye mu buryo umugabane wa Afurika wasigaye inyuma mu iterambere. Dambisa Moyo, uyu mwanditsikazi ukomoka muri Zambia, agaragaza ko byibuze byari kuba ntacyo bitwaye iyi mfashanyo ziza kunanirwa guteza imbere Afurika gusa, ariko zikayereka uko yakabaye imeze aho kuyisubiza inyuma mu bukungu n'imitekerereze. Yagaragaje uburyo inkunga zagiye zigaragaza mu bihe bitandukanye by'amateka bijyanye n'irushanwa rya geopolitike hagati y'ibihugu bikomeye. Ni gute inkunga zitagize icyo zifasha? Ndi Jean de Dieu Tumukunde. Iki kiganiro kikugeraho ku bufatanye na Africa Livers One Movement, ihuriro ry'urubyiruko rwishyize hamwe mu guhana ubumwe bwa Afurika. Cyerekanwa bwa mbere kuwa gatandatu mu nzu ndangamurage y'amateka ya Afurika iherereye i Kigali. Ushaka kumenya byinshi kuri yo wahamagara kuri telefone iri kuri screen yawe. Mbere na mbere, Moyo yagaragaje amateka y'imfashanyo zoherezwa muri Afurika. Moyo agabanya amateka y'imfashanyo zahawe Afurika mu byiciro bitatu bikomeye. Buri cyiciro cy'inkunga kigaragaza impinduka zabaye muri politiki mpuzamahanga kurusha kuba ari gahunda zateguwe by'umwihariko zigamije guteza imbere Afurika. Icyiciro cya mbere ni imfashanyo za nyuma y'intambara ya kabiri y'Uburayi yiswe y'isi. Ni imfashanyo zahawe Afurika kuva 1940 kugeza 1960. Uburyo bugezweho bwo gutanga imfashanyo mpuzamahanga bwatangiye nyuma y'intambara ya kabiri, igihe umugabane w'Uburayi wari warangiritse bikomeye mu bukungu no mu bikorwa remezo. Mu gusubiza ikibazo, Amerika yatangije inkunga izwi cyane yiswe Marshall Plan, imwe muri gahunda zafashije cyane mu kubaka ubukungu bw'ibihugu byangiritse. Hagati y'1948 n'1952, miliyari z'amadolari zashoboye mu kongera kubaka ubukungu bw'Uburayi bwari bwarangiritse, kongera kuzamura umusaruro w'inganda no gusubiza mu murongo inzego za politiki n'ubuyobozi. Inkunga za Marshall Plan zatanze umusaruro mwiza cyane kubera ko ibihugu by'Uburayi byari bisanzwe bifite inzego zikomeye. Ibihugu nk'Ubufaransa, Ubudage n'Ubutaliyani byari bifite ubuyobozi bumaze igihe kinini, inganda zikomeye, abaturage bize ndetse n'imari n'amabanki bikora neza. Muri urwo rwego, imfashanyo zabaye igikoresho cyiza cyihutishije kuzamura ubukungu bwari busanzwe bufite imizi ikomeye. Ariko uyu mwanditsikazi Moyo avuga ko nyuma yaho abayobozi b'ibihugu bikomeye batekereje ko ubwo buryo bushobora gukoreshwa ku isi hose. Mu gihe ibihugu byinshi bya Afurika byabonaga ubwigenge mu mpera z'imyaka y'1950 no mu ntangiriro z'1960, ibihugu byo mu burengerazuba n'imiryango mpuzamahanga byashatse gutera inkunga Afurika bikavuga ko uburyo biri gukorwamo ari nk'ubwa Marshall Plan. Nyamara imiterere ya Afurika yari itandukanye cyane. Ibihugu byinshi byari bivuye mu bukoloni bifite inzego z'ubuyobozi zikiri hasi, akiyongeraho no kuba abayobozi bagerageje gushaka impinduramatwara muri Afurika baragiye bicwa, ndetse n'ubukungu bwayo bukaba bwari bushingiye cyane ku kohereza hanze umutungo kamere aho kuwukoresha mu nganda zitandukanye. Ahanini ibikorwa remezo byari byarubatswe mu gihe cy'ubukoloni byari bigamije gutwara umutungo werekezwa ku byambu nk'imihanda na za gari ya moshi, aho kubikorwa remezo byo guhuza amasoko y'imbere mu gihugu. Moyo avuga ko gukoresha logique cyangwa se imitekerereze ya Marshall Plan muri Afurika byirengagije cyane izindi mpinduka zikomeye. Aho kuba imfashanyo z'igihe gito yazigamije kongera kubaka ubukungu, zaje guhinduka inkunga z'igihe kirekire zisimbura iterambere rituruka imbere muri Afurika. Aho gufasha kubaka inzego zikomeye buhoro buhoro, ibihugu byinshi byatangiye kwishingikiriza ku mafaranga yaturukaga hanze. Mu rwego rwa Pan-Africanism cyangwa se kwishyira hamwe kwa Afurika,
Iki kandi cyari igihe abayobozi ba Afurika bagerageza kubaka ubukungu bwigenga nyuma y'imyaka myinshi y'ubukoloni. Abayobozi nka Kwame Nkrumah mbere y'uko bicwa baburiye ko kwishingikiriza ku bukungu bw'amahanga bishobora kuba ubundi buryo bwo kugenzura Afurika. Ahangaha twavuga ku mfashanyo zahawe Afurika kuva 1940 kugeza 1960 cyari icyiciro cya mbere. Icyiciro cya kabiri n'icy'imfashanyo zo mu gihe cy'intambara y'ubutita zatanzwe kuva 1960 kugeza 1990. Iki cyiciro cya kabiri cy'imfashanyo cyavutse mu gihe cy'irushanwa rikomeye ryiswe Cold War, aho ibihugu bikomeye ku isi byari mu guhangana kwa politiki n'ubukungu. Ni uguhangana ahanini kwari kuri hagati ya Amerika na Leta Zunze Ubumwe z'Abasoviyete. Muri icyo gihe Afurika yabaye nk'urubuga rw'ingenzi rwo gushakamo abafatanyabikorwa ba politiki. Ibihugu byo mu burengerazuba byafashaga ubutegetsi bwari bushyigikiye kapitalisme, mu gihe ibihugu byari biri ku ruhande rwa Soviet byafashaga ubutegetsi bwari bushyigikiye socialisme. Ariko nk'uko Moyo abivuga, no muri iki gihe imfashanyo ntabwo zari zigamije cyane iterambere ry'ubukungu bwa Afurika, ahubwo zari zigamije gushimangira ubufatanye bwa politiki. Ibi byagize ingaruka zikomeye cyane ku miyoborere y'ibihugu byinshi bya Afurika. Kenshi abayobozi b'igitugu muri Afurika bahabwaga inkunga nyinshi kuko bagaragaraga nk'aho ari ingenzi mu nyungu za geopolitiki z'ibihugu bikomeye. Ibihugu by'amahanga byashyiraga imbere umutekano n'ubufatanye bya politiki aho gushyira imbere impinduramatwara z'ubukungu bwa Afurika. Rimwe na rimwe niyo ubutegetsi bwabaga bwaritwaye nabi mu bigendanye n'uburenganzira bwa muntu, bwarahohoteye abaturage, bwakomezaga guhabwa imfashanyo mu gihe bwemeraga gushyigikira ababutera inkunga. Ibi byagabanyije cyane igitutu cyakabaye cyarashyizwe ku bayobozi kugira ngo bakore impinduramatwara cyangwa se impinduka mu bihugu byabo. Muri make nta muntu wo kubabaza inshingano wari uhari. Abo bategetsi bashobora kubona amafaranga menshi y'imfashanyo n'ubwo ubukungu bw'ibihugu byabo bwari hasi. Moyo avuga ko iki gihe cyashimangiye umuco w'uko leta nyinshi za Afurika zishingikirizaga ku mafaranga ava hanze aho kubaka uburyo bwo kubona amafaranga aturutse imbere mu gihugu. Iki gihe kandi cyari igihe cyaranzwe n'ibibazo byinshi muri politiki ya Afurika, harimo kudeta, intambara z'imbere mu gihugu n'amakimbirane aturutse kuri ideologies cyangwa se ku ngengabitekerezo zitandukanye. Abasesenguzi benshi bavuga ko gahunda z'iterambere za Afurika zategurirwaga cyane i Washington cyangwa i Moscow aho gutegurirwa muri Afurika ubwayo. Impamvu Moscow cyangwa se Leta Zunze Ubumwe z'Abasoviyete zizamo hano ntabwo zizamo nk'abakoloni, ahubwo zizamo nko kurwanya ubukoloni. Impamvu nuko Abasoviyete bagiye bashyigikira cyane imiryango myinshi yarwaniraga ubwigenge muri Afurika mu gihe cy'intambara y'ubutita. Mu by'ingenzi bagiye bakora harimo nko gutanga amahugurwa ya gisirikare ku mitwe yarwaniraga ubwigenge, gutanga intwaro n'ubufasha bwa diplomasi, gutanga buruse zo kwiga muri kaminuza za Leta Zunze Ubumwe z'Abasoviyete ku banyafurika benshi. Urugero nk'Abasoviyete bagiye bashyigikira cyane African National Congress cyangwa se ANC mu rugamba rwo kurwanya apartheid muri Afurika y'Epfo, bafashije umutwe wa MPLA mu ntambara yo kubohora Angola, banashyigikira ishyaka rya politiki Frelimo mu bwigenge bwa Mozambique. Bitandukanye n'abaterankunga bo mu burengerazuba bashaka kuzamura amatwara y'ubukoloni bushya, ku bayobozi benshi ba Afurika, Leta Zunze Ubumwe z'Abasoviyete zo zabonwaga nk'umufatanyabikorwa mu kurwanya ubukoloni bw'ibihugu by'iburengerazuba. Icyo cyari icyiciro cya kabiri cy'imfashanyo zagenerwaga Afurika mu gihe cy'intambara y'ubutita, zatanzwe kuva 1960 kugeza 1990. Noneho reka tuvuge ku cyiciro cya gatatu cy'imfashanyo zigezweho ubu, zikaba ari nazo ziri gutangwa kuva 1990 kugeza ubu. Nyuma yo gusenyuka kwa Leta Zunze Ubumwe z'Abasoviyete 1991 byarangije intambara y'ubutita. Dambisa Moyo mu gitabo Dead Aid avuga ko ari icyiciro cya gatatu cy'imfashanyo cyatangiye gutangwa. Imiryango nka World Bank, International Monetary Fund hamwe n'umuryango w'abibumbye yatangiye guteza imbere ibyo yitaga gahunda zishingiye ku ivugurura ry'ubukungu, kurwanya ubukene no kongera imbaraga mu nzego za leta. Imfashanyo zatangiye gushyira imbere ibikorwa nk'ubuvuzi, uburezi n'uburinganire hagati y'abagore n'abagabo. Ariko nubwo amagambo n'intego byahindutse, uyu mwanditsikazi Moyo avuga yuko imiterere nyamukuru y'iyi system itigeze ihinduka. Leta nyinshi za Afurika zakomeje kwishingikiriza cyane ku baterankunga b'amahanga kugira ngo zibone amafaranga akoreshwa mu ngengo y'imari yazo. Mu bihugu bimwe amafaranga yakoreshwaga mu ngengo y'imari ya leta amenshi yabaga ari imfashanyo ziturutse mu mahanga. Dore ingero zifatika: igihugu cya Mozambique guhera mu myaka y'2000 kugeza 2010, imfashanyo z'amahanga zari zigize hagati ya 50 na 60% by'ingengo y'imari ya leta. Ni mu gihe Malawi
mu myaka y'ibihumbi bibiri imfashanyo z'amahanga zari zigize 40% by'ingengo y'imari ya leta. Uganda guhera mu myaka ya za 90 kugera muri za 2000 imfashanyo zari hagati ya 40% na 50% by'ingengo y'imari ya leta. Ibi byatumaga serivisi nyinshi za leta zishingira cyane ku nkunga z'amahanga. Ibi byateje ikibazo gikomeye cyane. Ku ruhande rumwe imfashanyo zafashije gutera inkunga gahunda z'ingenzi zo gukingira indwara cyangwa se gutabara mu bihe by'ibiza, ariko ku rundi ruhande kuba leta zarakiraga ayo mafaranga byagabanyije igitutu kuri zo cyo kubaka ubukungu burambye bushobora gutanga amafaranga imbere mu gihugu. Kimwe mu bitekerezo bikomeye cyane biri muri kino gitabo Dead Aid cya Dambisa Moyo ni igitekerezo cyitwa ukwishingikiriza ku mfashanyo. Moyo asobanura ko iyo leta z'ibihugu zibonye amafaranga menshi aturuka ku baterankunga b'amahanga, zishobora kugenda zigabanya kwishingikiriza ku baturage bazo nk'isoko y'amafaranga. Ati aid is not working, inkunga nta kiri kumara. Ati mu bihugu byinshi bikora neza mu miyoborere, leta zibona amafaranga binyuze mu misoro itangwa n'abaturage n'ibigo by'ubucuruzi. Ati imisoro ituma habaho imikoranire ya politiki hagati y'abaturage na leta. Iyo abaturage bishimiye imisoro myinshi, baba bategereje ko leta ibaha serivisi z'ingenzi nko kubaka imihanda, guteza imbere uburezi, kubungabunga umutekano no gutanga ubuvuzi. Iyo leta idatanze izo serivisi neza, abaturage bagira uburenganzira n'imbaraga zo gusaba ibisobanuro cyangwa se gusaba impinduka mu miyoborere. Muri ubu buryo imisoro ituma habaho uburyozwa cyaha bwa politiki cyangwa se accountability. Ariko Moyo avuga ko imfashanyo z'amahanga zishobora guhungabanya isano n'imikoranire hagati ya leta n'abaturage. Igice kinini cy'ingengo y'imari ya leta gituruka ku baterankunga b'amahanga aho guturuka ku misoro y'abaturage, abayobozi bashobora kumva ko badakeneye cyane kumva ibibazo by'abaturage babo. Abayobozi batangira kumva ko aho kubazwa inshingano n'abaturage babo, ahubwo bagomba kubazwa inshingano cyane n'imiryango cyangwa se ibihugu bitanga imfashanyo, kubera ko nibyo bibinjiriza kurusha abaturage. Bityo ubusabane bwa politiki hagati ya leta n'abaturage bukagenda bugabanuka. Iyi miterere igira ingaruka zikomeye cyane kuri demokarasi. Mu mateka ya politike hari ihame rivuga ko abahaye leta amafaranga aribo bagira ibyo bayibaza. Uyu mwanditsikazi Moyo abona ko inga ari imwe mu ngaruka zikomeye cyane kandi imbi z'igihe kirekire zituruka kuri gahunda y'imfashanyo. Aho gufasha abaturage kugira imbaraga zo kubaka inzego zikomeye z'igihugu, imfashanyo zishobora gutuma habaho intege nke mu miyoborere no kugabanya ubushobozi bw'abaturage mu kugenzura abayobozi babo. Ku bantu batekereza mu murongo wa Afurika ishyize hamwe, iki kibazo gituma havuka ikindi kibazo gikomeye cyane. Niba ubukungu bw'igihugu bushingiye cyane ku baterankunga b'amahanga, igihugu ntigishobora kugira ubwigenge buke mu byemezo bya politiki n'ubukungu. Ikindi uyu mwanditsikazi yagarutseho ni imfashanyo n'ubusambo, aid and corruption. Iki ni ikibazo gikomeye cyane cyagarutsweho muri Dead Aid, akaba ari isano iri hagati y'imfashanyo nyinshi zinjira mu gihugu n'ikibazo cya ruswa. Moyo avuga ko amafaranga menshi yinjira mu bihugu bifite inzego z'ubuyobozi zitarakomera neza bishobora kongera cyane ibyago byo gusesagura umutungo cyangwa se kunyereza. Iyo igenzurwa ry'uko umutungo ukoreshwa ridakomeye cyane, abantu bari ku butegetsi bashobora kugira uruhare runini cyane mu kugena ayo mafaranga ajya. Mu bihe bimwe ayo mafaranga ashobora gukoreshwa mu nyungu za politiki aho gukoreshwa mu iterambere ry'igihugu. Abayobozi bashobora kuyaha abo bafatanyije muri politiki, inshuti zabo cyangwa se abantu babo babashyigikiye kugira ngo bakomeze kubafasha kuguma ku butegetsi. Ibi bishobora kubaka icyo bita mu rurimi rw'icyongereza patronage networks, ni ukuvuga uburyo abayobozi basesagura umutungo w'igihugu mu buryo bwo kugura inkoramutima muri politiki. Mu gihe ibyo ngibyo bibaye, amafaranga yakagombye gushyirwa mu bikorwa by'iterambere nk'ubuhinzi, inganda cyangwa se ibikorwa remezo ashobora kujya mu bikorwa by'igihe gito bigamije inyungu za politiki. Mu gihe kirekire ibi ngibi bishobora gutuma ruswa ihinduka nk'umuco usanzwe. Iyo abayobozi bazi ko imfashanyo zizakomeza kuza buri gihe, bashobora kudashyira imbaraga mu kubaka ubukungu bw'imbere mu gihugu cyangwa se mu gushaka uburyo bwo kongera imisoro. Kubareba ibintu mu buryo bwa panafricanisme cyangwa se kwishyira hamwe kwa Afurika, ibi ngibi bitera ikibazo gikomeye cyane. Baribaza bati ese ntibyashoboka yuko imfashanyo z'amahanga zishobora kuba zituma ibibazo by'ubukene bwiyongera kandi ari byo zari zije gukemura?